nibakingura imvura yari kugwamo gakeya, yari imaje kugabanyukamo gakeya, nuko barakingura bandyamisha muri iyo nzu ku muturanyi ndaryama. Uko umwanya washiraga igihe numva mu misongo iri kugabanyuka mu mutwe, ndinda guhaguruka nongera nigarura mu rugo. Ikintu nahise nkora nagiye kwa muganga. Ni ku munsi w'ejo nibwo imvura idasanzwe yaguye mu karere ka Nyagatare ho mu burasirazuba bw'u Rwanda mu murenge wa Musheri mu kagari ka Nomo, biza kurangira umugabo witwa Munyengango akubiswe n'inkuba imuta muri metero 50 nk'uko agiye kubasobanura uko byagenze kugeraga ngo iyi nkuba ishobore kuba yamukubita. Imvura yaguye, turangije twandura tujyana mu nzu, tumaze kubigeza mu nzu turangije tukingaho, mfata umufuka ndambika hano mu muryango aho ngaho mu nzu. Noneho ndangije tuseka munsi y'urugi neza, turangije tujya muri saro turicara. Tumaze kwicara ngiye kubona mbona umuriro uri kuke uragiye, umaje kugenda ndangije nibwo umugore yaranje gufura mu mutwe arimo gusokoza. Ndangije mbona noneho ngiye kandi nigire kuryamira. Ubwo ndangije kumbwira ko ngiye kuryama, ngeze hano mu muryango mbona amazi bari kwinjiranya mu rugi, ndasutama nsese kumufuka neza munsi y'urugi kugira ngo yamaze yere kuzamo. Ngize ngo ndacyasesekamo gutya, nagiye kumva numva ikintu kimpanutseho mu mutwe. Kimaje kumpanukaho mu mutwe, ndangije nshaka icyo ari cyo ndakibura. Ngize ngo ndahagurutse numva umurugo umfashe mu maguru no mu mutwe, gusa urangije guranyutsa. Numva umurugo uranyutsa cyane, nagiye kumva nkumva ndi kugendera mu kirere na mu maso, nahise mba nkuhumye kunjyana mu cyumba guhimbagura ku gikuta kungarura ku kindi kungarura ku kindi. Hari harimo n'igare n'inkwi. Ndangije nagiye kumva numva burongeye guhunsuwe muri cya cyumba guhuta muri koridoro. Ubwo umugore ndi no gutabaza cyane, umugore yagiye kuza asanga ndi gutabaza cyane gutya. Agize ngo agiye kumfata abona imbaraga mfite ngo ntizisanzwe. Noneho nafata ibyo nka gutya, agiye kubona abona icyugi kiri kinguye. Ubwo rwamurira ukuntu rwanje guse gunjyana nko hanze, nageze hanze mpagarara ku muryango w'igikoni hari haraguru. Ubwo ndangije mpagaze gutya niyumviye numva umuriro uranze buri kunyosa cyane mu maguru no mu mutwe. Ubwo nahise mba nk'uwirutse ndavuga nti ubungubu ni umuriro w'amashanyarazi gumfashe nangu. Ndebye hejuru hano nibuka yuko hano urutsinga rwaho naruciye rwajyanaga mu gikoni. Noneho ubwo njyewe nahise mvuga nkireka mva ahangaha, nakase gutya mugeze hano mu mbuga mba nikubise hasi ndatambika hariya ku muturanyi. Nageze mu mbuga y'umuturanyi numva umuriro urande kuje mu maguru no mu mutwe, ahubwo haza ikintu nk'igisereri cyanje guse kintura mu bishimbo hakurya y'umuhanda, nanone ku muturanyi w'imbere y'iwacu. Nawe nahindukiye njya kumureba, nahindukiye gutya nsubiza amaso inyuma, mbona arahagaze njyewe muriro noneho gwa muriro niyumvagamo harimo umutwe no mu maguru. Njyewe nabonye wahagaze atuje, ariko ngiye gukanyutsa nkumva guri kunyutsa njyenyine. Nimba ari uwe nkuba kubera ntazi uko inkuba ikubita. Imvura yamanje kugwa ari nyinshi cyane irwana urubura. Noneho urubura rugeze ruragenda, imvura igwa ariyo yonyine ari nyinshi. Iby'uku gukubitwa n'inkuba bya Munyengango bikomeza bisobanurwa n'umugore we ndetse na bamwe mu baturage baturanye nawe, bakagaragaza ko yamwangije cyane ndetse bakavuga ko n'Imana yakinze akaboko ngo ubundi yari agiye kuba yahasiga ubuzima. Ubwo rero Munyengango nagiye kubona inkuba yamukubise, imukubise imugeza muri metero 50. Noneho Munyengango hakubise inkuba nyinshi nizo zamujanye. Uko twamwakiye nyine tumushyira mu nzu bankomangiye, ubwo tumugira inama nzana n'imyenda, ahubwo ndanamufubika nyine kubera ko yayanyagiwe mu nzu. Ubwo tugomeza kumurebera tugezeho icyafasha hari abantu ni ukumujyana kwa muganga. Nagiye kumva numva aratabaje, nari nicaye muri saro nterura umwana, rero uyu mwana nsanga byakaze ari kwikubita mu cyumba akava mu kindi akikubita ku gikuta. Nagiye kubona mbona arasohotse urugi rukingutse, rukingutse arasohoka aragenda hanze. Ageze hanze abura ko harivamo,
mbona afatiye harenze kiriya muri metero nka 50 nanjye ndangije meko umwana ndetse umwana mbandamukurikiye mukumukurikira ngeza ku muhanda mbura iyo yarengeye nuko ndahagarara imvura iranyagera ndi kwibaza ese ubu arenze uyu muhanda arenze kiriya nindamenya arenze igihe nkibyibaza nagiye kubona mbona arahagurutse ahagurutse mbanirutse musanganira njya mu rugo rw'umuturanyi mbandakomanze bamfasha kumwakira baramuryamisha baramufubika nuko naciye akanya tujya kwa muganga afite inkovu yagiye ari kubita ku bikuta niba ari inkuba niyo nabonaga ari gukwira mu nzu ari kubita ku gikuta aragaruka araja ku kindi kubera ko nari mfashe umwana rero kumufata bikananira nkabura uko ndabigenza. Ibi bibaye mu gihe n'ubundi muri iyi ntara y'Iburasirazuba bw'u Rwanda mu karere ka Kirehe inkuba iherutse kwica inka 8 ndetse n'ingurube bikaza kurangira n'umuntu umwe hasize ubuzima. Remi Ngabonziza, BTN TV mu Burasirazuba bw'u Rwanda mu karere ka Nyagatare mu murenge wa Musheri. Abo ni bamwe mu baturage bo mu murenge wa Nyundo wa karere ka Rubavu bavuga ko ngo bitewe namwe mu babyeyi batita ku nshingano zabo ngo ari imwe mu mpamvu ituma muri uyu murenge hakigaragara abana bagwingiye. Ikibazo cyo kwingira mu bana ahanini giterwa nuko ababyeyi batita ku nshingano z'abana babo ntibabe babashakira inyo yuzuye kandi ngo bayibahere ku gihe ugasanga bari kwigira mu biraka byabo bakabasiga bonyine bakagira mbese ntibabone ibyo kujya byuzi kugira ngo babirire ku gihe bigatuma rero abana bahora mu gwingira. Umudamu acusa umwana atari yageze igihe cyo kumucutsa bitewe n'impamvu z'iki z'ubukene akagenda mu gitondo agiye gushakisha kugira ngo abone ibitunga wa mwana. None wa mwana rero nyina iyo yiriwe agataha ijoro ntabone gahunda zo kwita kuri ubushobozi bwo kwita kuri wa mwana ejo mu gitondo akongera akagenda izo ni za mpamvu z'ubukene atari za mpamvu z'ubukene rero yajya mwitaho uko bukene uko bwije umwana akagira imibereho myiza. Gituma umuntu agomba kurwaza bwaki biterwa n'ababyeyi kuko usanga mu ngo ndagikoni kirimo ngo gutera imboga ngakarima k'igikoni kandi iyo umwana arya imboga zivanze ibishyimbo ibijumba ubwo izo mboga zirinda bwaki ibijyana wenda n'imirire mibi ni ukubera nyine imibereho y'abaturage bagiye barahura n'ibiza bamwe imirima yabo ikagenda abandi biki abo bose bagiye barahura n'ingorane bigatuma n'uwenda abantu bamwe barushaho kugira imibereho mibi. Ibyo ni nabyo baheraho basaba inzego z'ubuyobozi ko ngo zakwegera abaturage maze bagasobanurirwa imitegurire y'ifunguro ryuzuye kugira ngo bashe guhangana n'iki kibazo. Iki kibazo kugira ngo gicike abana b'ababyeyi bagomba kwigishwa ku buryo bagomba kwita ku bana babo kuko abana ni umugisha bakabashakira ibyo kurya indyo yuzuye bakabito kandi bakayibonera ku gihe ariko ntibabatererane. Ngewe mbona yuko abayobozi bakangurira abanyabuzima kuko nibo babishinjwe bakigisha bagahugura ba baturage bakita kuri ba bana babo. Itangazamakuru riganira na Ishimwe Pacifique umuyobozi w'akarere ka Rubavu wungirije ushinzwe imibereho myiza y'abaturage yari icyo yavuze kuri iki kibazo. Muri uyu murenge wa Nyundo dufite abana benshi bari mu mirire mibi ariko mu biganiro tumaze iminsi tugirana n'ubu turabafite muri Centre de Sante uko twagiye tubasura turimo kurwaza abana abagore bose bafite abo bana batubwiye ku kibazo bafite atari ubukene ikibazo bafite ni imirimo bakora mu byo rero twifuje ko twakora muri gahunda n'ubundi yo kuzamura abagore gukura abaturage mu bukene bakiteza imbere harimo kubaha nibura igishoro imirimo bene iyo mirimo kuri bamwe bibangamira imibereho y'abagize umuryango tukaba twayihindura ariko tubigiyeho inama bibumbiye mu matsinda noneho nanone tukabungabunga imibereho y'abana tubarinda imirire mibi n'igwingira. Iminsi 1000 ya mbere y'ubuzima itangira umwana agisamwa kugeza agejeje ku myaka 2 ni igihe gikomeye umwana aba agomba kwitabwaho kugira azagire ubuzima buzira umuze kandi azagere ku iterambere. Jacques Tuyishime, iyi ni BTN TV mu karere ka Rubavu. Tubyiga mbese mu bishushanyo
mashini kuva muri senior 1 wisa senior 3 bishika mutazi no kuba wayatsa. Abo ni bamwe mu banyeshuri biga ku kigo cy'amashuri cya Groupe Scolaire Karenge giherereye mu karere ka Gatsibo baherutse kumvikana bagaragaza zimwe mu mbogamizi bagihura nazo bitewe nuko ngo biga ikoranabuhanga mu magambo aho batanga urugero bakagaragaza ko mudasobwa bayiga ariko ngo bikarangira benshi muri bo batarayikozaho imitwe y'intoki. Nk'ubu ngubu twebwe twiga mashini mu magambo ariko yiduhaye nago twabasha kuba twayikoresha ibintu byinshi cyane kuko nyine ubumenyi tufiteho ni bukeya usanga twiga mu magambo gusa kandi ikindi cyongeyeho ibindi bigo nyine duturanye babizifite usanga buri mwana z'imashini rwose bajya muri lab baga practice none ikindi na lab tugira usanga muri chemistry na biology nyine hari ibyo twa tutazi kandi hari n'igihe mu mashuri nyine muri exams zisanzwe hagiye dukora practice computer nago tuyizi twiga mu magambo baradusobanura kutubwa ibyo gukirika ariko ntitubisobanukirwe kuko tutazi aho bikorerwa niyo turi kumwe n'abagenzi bacu bwa ku bindi bigo twumva nyine ari ibintu birenze tukumva dufite n'impfunwe zo kuba nabyo tuzi kandi twiga mu ishuri rimwe tubyiga mbese mu bishushanyo mashini kuva muri senior 1 wisa senior 3 bishika mutazi no kuba wayatsa kabiri ikibazo rero kandi mu kizami tukakora ibizami bimwe nabazi nibize mashini ubwo rero ugasanga nyine amasomo arimo sayansi aradutsinze kubera yuko ari ukubyiga mbese mubishushanya na politiki. Aba banyeshuri bakomeza bagaragaza ko ibi bibagiraho ingaruka zitandukanye bityo bagasaba inzego zitandukanye zirebwa nabyo ko babafasha nabo bakabasha kuba bakwiga ikoranabuhanga ariko banarikoraho. Twabasaba nk'ubuvugizi mukadusabira nyine kuba natwe twabona nk'umuriro by'ibanze kugira ngo tubashe kwiga natwe izo mashini byakabaye ngombwa yuko twagira iyo lab kuko amasomo gashimi cyane cyane na biology usanga tubitsindwa kubera icyo kibazo ubwo rero tukaba tugira ngo mudufashe tukaba twabona umuriro ndetse tukabona na za computer kugira ngo natwe tugire ubumenyi bwagenewe abandi natwe tubugire. Ubuyobozi bw'iri shuri bugaragaza ko bimwe bishobora kuba ari imbogamizi kuri aba bana bishobora kuba bituruka ku kuba iki kigwaho giherereye nta muyoboro w'amashanyarazi urahagera ariko ubuyobozi bw'aka karere bugatangaza ko ibigo bitandukanye bikigaragaza ibi bibazo batigeze babyibagirwa ndetse ngo babazirikana. Uyu ni umuyobozi w'aka karere ka Gatsibo wungirije ushinzwe imibereho myiza y'abaturage Mukamana Mariserine. Hari gahunda dufatanyamo na rebu cyane cyane ku bigo wenda dufite amasekisiyo ariko n'ibindi bigo cyangwa se amashuri navuga o revo ndetse na primeri hari gahunda ya kompiyuta ziriya ntoya twavuga wani kompiyuta pacat iyo gahunda irahari ariko nanone dufatanyije na rebu uko ubushobozi bugenda buboneka hari amakompyuta agenda ashyikirizwa ibigo tugashishikariza ibigo yuko bakora request natwe nk'akarere tukabafasha gukora advocacy no gukurikirana hanyuma bakagenda bazihabwa uko amikoro agenda aboneka kugira ngo murabizi ko ari gahunda y'igihugu yuko twarushaho kugira n'uburezi buteye imbere mu ikoranabuhanga ariko bikagenda nanone tubikora buhoro buhoro bitewe n'amikoro uko agenda aboneka. Hahari aho bagaragaza ko hanini mu byo bakeka ko bishobora kuba ari imbogamizi ari uko nta muriro uranagera ku kigo akaba ariyo mpamvu bakeka ko wenda ariyo mpamvu nta mashini bagira. Birumvikana ko ahantu hatari ibikorwa remezo cyane cyane nk'umuriro kubona kompyuta rabo biragoye habanza gukemuka nubwo ariko wenda nka kompyuta z'ubuyobozi za perefe za umuyobozi ushinzwe amasomo cyangwa se diregiteri bafite uko bishakamo ibisubizo mu buryo bwo gukoresha navuga uyu muriro w'amashanyarazi kugira ngo akazi kadahagarara hanyuma ugendaga n'amashanyarazi birasa nk'amazi nk'uko twabivuze uko ubushobozi buboneka ni nako tuzagenda tugeza umuriro w'amashanyarazi ku bigo by'amashuri ndetse no kwa muganga twaranabitangiye nko mu mihigo y'uyu mwaka dufite sante dutanga tuzaho umuriro dufite ibigo by'amashuri tuzaho umuriro hari n'ibyo twamaze gukora bigera nko kuri bitatu turacyakomeje rero ko amikoro agenda aboneka turabazirikana rwose. Aba banyeshuri kandi bakomeza bagaragaza ko kuba biga ikoranabuhanga mu magambo usanga n'ubundi ngo ibyo bize bahita babyibagirwa bitewe n'uko ngo batabasha kubyapurika.
Umuyange Jean Baptiste, BTN TV mu karere ka Gatsibo.